umwana agiye kureba agiye muri gahunda ze yari yabimbwiye rero abashaka kumufatiraho amafoto no kuzifotorezaho nibo bashaka kuzana ibibazo mu bantu. ariko ubwo nyine muracyari kumwe nyine n'ubundi sitiri none se twareka kuba turi kumwe kandi dufitanye amasezerano. ahubwo ukana naye numiye ko ndayibonye tumi nabize uriya mwana abantu barimo kumukina mutwe noneho nibande mwuka abyaramo niba ari abatambutse baba bashaka cyane ahazaza h'abana abari bagifitemo kugira ngo izamuka ryabo bamara kubona ibintu bizamutse bagashaka kuhurira. Nahamagaye muri studio Gikondo aho yaragiye kuri kodinga bambwira ko adafite uko ari abaho uko arya n'uko aryama. Hanyuma abo ngabo twibukiranye n'amatariki n'iminsi byari nko kuwa kangahe? Ewana nero umwana bamamagaye iby'amatariki nawe urayazi ntabwo uzi n'umunyamakuru. Yego. Hanyuma cyo nagira ngo nkubwire Igikondo uko namubeshejeho nawe yaraye uko namubeshejeho nuko yaraye nuko yaramutegetse ngo mubimenye cyangwa nuko umwana yagiye mu maboko mazima kandi yashitse namushyikije wabo neza n'ubu yatasha ari Nyamasheke. Ari Nyamasheke. Hanyuma ngo uvuga ibyo uzamubaze utari ko se yabonanye ate na super manager ko ari manager we niba ari manager kuki yakuvanye akajya kubonana n'undi manager. None tutarasoza hari ngamafaranga ngo miliyoni imwe irenga ugomba gukorezwa no mu diaspora nkuko yavuze mu kiganiro kuri Gasaro TV. Ibyayo bimeze gute byo mafaranga yo kuri Gasaro ngo waba waragiye usize nkuko biri kuvugwa super manager yambwiye. Super manager mu kiganiro Raila yakoze yavuze yuko hari umuntu ugomba kukoreza miliyoni imwe irenga y'amafaranga y'u Rwanda kuwa 2 w'uyu munsi. Ndetse ngo umuntu mwanavuganye kuri WhatsApp uwo muntu uba muri Canada. Super manager arambwira ngo nta kuntu baba bagiye koreza miliyoni ngo uhunga aho hantu ugende. Ukuri kwabyo ni ukuwe. Nge ntabyo nzi ngewe ibyayo mafaranga ntabyo nzi n'abadesipora hari igihe babeshya umuntu nibayohereza. Byakubayeho? Simbizi ntabyo nzi. Nibyo amafaranga ngo ntago bizi. Urateganya kugaruka i Kigali kwa Raila cyangwa urakomezanya na management y'abandi nkuko bivuga yuko super manager ngari tari kugufata? Ibintu ngiye nkari natekerezaho jewe. Yego. Urumva umeze gute se muri wowe? Ibintu bikuvuga byinshi biri gusha nk'ibyakwangiza n'impano yawe, urumva nta kibazo ufite kuri wowe? None se niba umuntu w'umugabo yifata akagenda gukora ikiganiro akajya kwirirwa mparabika nkamuruza atanzi jewe nje nta kintu nakwirinda mvuga kuri ibyo ngibyo jewe. Reka nongere mbasuhuze nk'uko bihora ndetse mbasaba kugira ngo mukomeze mugubwe neza aho muri hose mbashimira ndetse mbabwira ngo mwarakoze cyane kwa mwarahisemo twebwe cyangwa se mwarahisemo Yora TV kugira ngo tujye tubahereza ibiganiro umunsi ku munsi bitariho ivumbi. Reka nongere nkubwire ngo kaze neza ngo hayi kaze kugira ngo utega amatwi wumve ibiganiro tujye kugezaho kano kanya biba bigomba kuba bivuga ku bintu birimo kuvugwa hirya no hino aho mboneho kugira ngo Janvier Romeo cyangwa se Janvier nkuko musanzwe mumenyere kugira ngo aduhereze icyo nakwita ngo ni inkuru itariho ivumbi ya nkuru isobanutse uvuga ngo ivumbi yamaze kurikuraho ndabeshya ntago ujye ubeshya se wowe ahubwo koze intro ngufi Imana ishimwe yabwe n'icyubahiro. Inkuru nubundi reka nyiyinjiriremo ndabona urimo kurinza kandi nashyugumbwe niko umunyarwanda bivuga. N'igitandukana rya Vava ndetse na Raila manager we byanamurishije bikomeye cyane kuri Gasaro muri rusange. Byatangajwe na super manager ku munsi w'ejo kuwa mbere nibwo yatangaje yuko Vava Ruru yatandukanye na Raila warusanzwe umfasha muri management y'umuziki muri rusange. Agaragaza ko bimwe mu byatumye batandukana harimo yuko hari byo batari guhuza cyane cyane ngo banashwanye bitewe na publicité turuze no kuza kwiga ko mu buryo burambuye ndetse n'ibyishimo bye bitandukanye n'intro no gukoraga musaza y'ikiganiro. Urakoze cyane kumfasha burya abanyamakuru babiraho kugira ngo burabungu arya nukunganirana nyine. Nshaka kugira ngo turase ku ntego. Wowe nk'umuntu wabikurikiye neza nk'umuntu wari mboni icyo bese y'abanyamakuru wabibonye gute?
iyi kesi mbere na mbere wenda mbere ko twumva amajwi ya Vava avuga kuri iki kintu, amajwi ya super manager avuga kuri iki kintu, ndetse na ya Laila avuga kuri iki kintu, habayeho ibintu bibiri cyangwa se birenze bibiri mu kwakira Vava Lulu ku mbuga nkoranyambaga. Nkuko Laila abitangaza, yakiriye Vava Valentina nk'umukozi wo mu rugo. Vava araduhamagaye ikamwitabe mu kiganiro. Vava, yego Emi, uri kumbwira? Nani ni mu kiganiro live ubu ngubu, ahubwo turi kuvugana. Ninde tuvugana? Ni Romeo Janvier. Romeo, bimeze bite? Ni sawa, ndi mu kiganiro. Mumeze gute? Valentina yarambwiye ko ngo mwajyaye Nyamasheke, niko biri? Oya, ntabwo twajyaye Nyamasheke, ahubwo ngiye nagiye kureba ngo ndebe uko bimeze. Yego. Nimenye n'icyo nimba ari ikibazo afitanye na manager we. Ariko ndatekereza ntacyo. Na manager twavuganye nta gihari. Valentina tujye kumugarura i Kigali. Valentina yagiye Nyamasheke mu buryo navuganye na super manager na mukanya bwo mu kiganiro, arambwira ati naye namujyanye kugira ngo agire inyungu runaka y'ikintu we yiyungura, dore ko arimo gukoreshwa n'umuntu ariko kubara nta kintu biri kumwungura, ajye mu rugo yige ku cyara hanini bigiye bitandukanye. Reka ngo Valentine muvugane barabeshya. Valentine, turi live mu kiganiro, niko nabwiraga Emi, warumbwiye ngo uri Nyamasheke mwajyanye, wagiye kubayo cyangwa wagiye kuvayo ngo uzinaha? Arankubye. So arankubye. Usanga wenda ari amayinite cyangwa iki ni wabimenya. Reka dukomeze ikintu cyangwa twongeye tube twamuhamagara cyangwa muhamagare gishobora guhita kirangira n'ahangaha. Buriya nibyo bintu byiza. Turebe Valentina niba ari bwongere kwemera kumvugisha. Vava, ndimo ndakubaza ngo uri Inyamasheke mu zihe gahunda? Ni umunyamakuru w'amasimi, nitwa Janvier Romeo, turi mu kiganiro live. Bari baje kugusura. Wowe se wagiyemo mu zihe gahunda? Wagiye gusura mu rugo cyangwa wagiye kwibera Inyamasheke nyine bayi n'ibya Kigali? Icyo wakora? Ufite gahunda yo kugaruka intara ryari se? Nago bizi. Manager wese muracyari kumwe Laila? Niba ugikurikirana ibikorwa byawe by'umuziki, indirimbo se ufite ngo muri studio wagombaga gusohoza uyu munsi ukaba utagiye zo amaherezo yazo ni ayahe? Gahunda urimo se nizihe? Ikibwana wakibonye Bruce Melody ngo yakwemereye nicyo uri kwitaho cyangwa bagiye gufata icyarahani? Ntacyo baguhaye? Icyarahani ariko cyo urimo gutangira gukinyonga. Okay, reka ngushimire. None tutarasoza, hari ngamafaranga ngo miliyoni imwe irenga ugomba gukorezwa no mu diaspora nkuko yavuze mu kiganiro kuri Gasaro TV. Ibyayo bimeze gute byayo mafaranga yo kuri Gasaro ngo waba waragiye usize nkuko biri kuvugwa? Super manager yambwiye. Super manager mu kiganiro Raila yakoze yavuze yuko hari umuntu ugomba kukoreza miliyoni imwe irenga y'amafaranga y'u Rwanda kuwa kabiri w'uyu munsi. Ndetse ngo umuntu mwanavuganye kuri WhatsApp, uwo muntu uba muri Canada. Super manager arambwira ngo nta kuntu baba bagiye kohereza miliyoni ngo uhunga aho hantu ugende. Ukuri kwabyo ni ukuhe? Nge ntabyo nzi, ngewe ibyayo mafaranga ntabyo nzi, n'abadesipora hari igihe babeshya umuntu ntibayohereze. Byakubayeho? Simbizi, ntabyo nzi. N'ibyo mafaranga ngo ntago bizi. Urateganya kugaruka i Kigali kwa Laila cyangwa urakomezanya na management y'abandi nkuko bivuga yuko Super manager ngari tari kugufata? Ibintu ngiye nkari natekerezaho jewe. Yego. Urumva umeze gute se muri wowe? Ibintu bikuvuga byinshi biri gusha nk'ibyakwangiza n'impano yawe, urumva nta kibazo ufite kuri wowe? None se niba umuntu w'umugabo yifata akagenda gukora ikiganiro akajya kwirirwa mparabika nkamwumva atanzi, jewe nje nta kintu nakiringa mvuga kuri ibyo ngibyo. Yego. Ira publicité ngo Action Driving and Language School ngo niyo yabaye intandaro yo kuguteranya na Laila, niko kuri? Mbashya ntabwo atenda ko ikiganiro n'ibindi kuri telefone
cyane njye ntago meze neza genza ntago meze neza saba ugira umunsi mwiza reka mbe nkuretse mushiki wanjye hari ikintu kimwe nshaka kuvuga nyira ahangaha ngendeye kuri aya majwi uyu mukobwa baramufatiranye impamvu mvuga gutya ngo baramufatiranye yaje ari umunyempano cyo ni icyambere ariko yaje ari umunyempano kuri njyewe yaje ari umunyempano itandukanye n'impano yaduhaye impano y'umuziki idahari mu gihe nje mubonamo impano ya comedy araririmba yego none se reka nkubaze aba bantu mwirirwa mu postinga mwebwe mu postinga buri munsi ngo dore imbogo dore imvubu dore impara dore ibiki n'ibiki nuko indirimbo bari nziza cyangwa nuko muri nuko iyo ndirimbo ari basekeje murimo muraseka uryohewe n'umuziki cyangwa uba entertained n'ibisekeje uri mumva muri uwo muziki indirimbo byo byose burya gushimishije ishobora kukubabaza tibyo hari ibintu tugomba gutana hari ibintu twishuka harabana cereka nimba indirimbo yasohoye hanze twagiye tubona agiye ririmba ni arakoze kwirukanka kunuma inuma sibyo nimba biriya bintu yasohoye yatweretse yaririmbye kure bitandukanye na project afite muri studio nimba kuko bitandukanye na project afite muri studio ariko rero manager yavuze ko ngo afite indirimbo nyinshi kandi ngo yanditse ngo ntago ari imwe ngo azifite ahubwo ngo zitarajya muri studio yewe reka mvuye ku by'indirimbo gatoya reka njye kuri case y'aka kanya wenda ibindi nabyo nzavuga ku ruhande tukatujye mu case y'aka kanya Laila yavuze ngo ajya yima abanyamakuru ibiganiro nje narinzi ko yima abantu ibiganiro ari operation yateguye kuza gukora ama interview asetsa abantu Kigali kuriya kugira ngo abone amafaranga avuye mu interview ariko aho mvugane kuri telefone na Vava ndamubabariye ni innocent no kugusubiza tu n'ibintu byasaga ntaga bizi nimba tuganiriye ku kibazo cy'amasagara akabura ikintu kimwe nsubizaho ntago ari wa muntu ntago ari wa muntu wategura ikintu ngo ngiye kumanuka i Kigali mve iwacu Rusizi nze gushaka amafaranga muri interview z'abantu Valentina yamanutse afite impano yo gusetsa ariko binyuze mu muziki ahura na Laila aramufasha nkuko bivuga koko nyuma ya bwa bufasha ubu byara business Laila aba manager wa Vava ntago sinzi no Laila yarabaye manager wa Vava ariko managing umuziki wa Vava kuko ntawe uhari sinzi nimba yarabaye manager wa Vava arimo kumanaginga comedy za Vava kuko birahari sinzi yabaye manager wa Vava ariko managinga nyine Vava muri rusange nk'umuntu sibyo tuzi ikintu bisaba kugira ngo umuntu abe manager w'umuziki tuzi bamuyoboke tuzi bande tuzi babadrama baje babyahuramo bikabananira tuzi nyiri ikintu bisaba kugira ngo umuntu abe manager w'umuhanzi w'umunyamuziki sibyo ni ikintu it's a business wewe ukiga management jambi cyangwa ngo duhuze abo bantu batatu bose bitewe n'imande zabo wagiye wumva cyangwa se icyo bagiye bakubwira muri cyangwa ngo tubihurize hamwe turebe kugira ngo no dusobanurira abanyarwanda noneho puwe nyazo nyine zabo mbere na mbere kamere kuri super manager no mutanga ibitekerezo bye bwite ku mbuga nkoranyambaga ni wa muntu ikintu kizaba akaza kakivuga ko gishaka cyangwa se ko cyumva ni wa muntu nawe uzabona opportunity nziza yo kugira ngo ishusho yo ikomeze igume kuri YouTube ariko agendeye kukiri gutrendinga yego kubitege nibyo noza yagiye twita ibyungo uri arayira ati akungo iyo kadafite ibyo gateka barakabika abantu nk'aba bameze nk'utwungo ubwo nanjye mu byungo najemo sibyo impamvu mvuze kuri iki kintu muhire Laila arababaye kandi akababaro kenda kumva Laila yavumbuye impano irazamutse ageze kuri rwego rwo gusarura imbuto ya yampano
ya mpano barayijyanye sibyo uyu munsi nanjye ubwanjye nakwishimira kumanajinga Vavaruru numvishe ngo harabakoresha interview ngo Vavajuru haravuga ngo harabakoresha interview bakishyura hanjye nayarya ndi manager we ariko sinzi ko ariko bimeze kuri Raila kuko n'abantu babiri bashaka hit kandi ni ibintu bitagipfa guhura uyu munsi niba nshaka gukora izina ryanjye n'iryacu muri rusange ntago bizava kunshobokera irasamfata ikintu kimwe cyo nzamura ngoresha izina ryacyo muri rusange Raila afite interview no ku ruhande nava afite interview no ku ruhande hari gushaka umusitari muri bombo ukamuyoberwa hari ibintu bibiri ashobora kuba afite opportunity ya mbere yo kubakira izina ko ari kuzamura n'ubundi ari we Vava indi ya kabiri kandi yumvikana ni ugukorera amafaranga mu mpano iri hasi ariyo Vava arambwiye ngo nibyo bye miliyoni ntabyo nzi n'igena ba diaspora babeshya ariko ibyo ntago nabiye agaciro cyane nanone kuko nimba umuntu ushaka kwivuga akagaragaza ariko man suye on my side kuri iyi case ya bano bantu bagira muri batatu harimo akavuyo kagomba kurangiza uwitwa Vava dufitiye amajwi yego impamvu harimo akavuyo kagomba kurangiza uwitwa Vava Raila yakoze interview igaragaza ububi bwa Vava reba muri commentaire zayo abantu benshi banze Vava urabizi kuri impande yo bakwanze super manager yakoze interview igaragaza ububi bwa manager wa Vava ari we Raila abantu bamunutse commentaire banga manager wa Vava ari we Raila uyu munsi interview Vava ari bukore iraza kuza kwakirwa gute ese umuntu ufite gahunda yo guha inkunga Vava iyo 1M wenda bari kohereza nibiyo miliyoni yari kuza kuwa kabiri uyu munsi yari kuza kuwa kabiri uyu munsi niba yanaje simbizi ariko se urumva uwo muntu agifite ibitekerezo kwa ngo eka amafaranga nyeze numvise ko hari ibyo atari guhabwa uwo muntu wari ufite uwo mutima wo gufasha Vava muri ubwo buryo ndatekereza ko bitaraza gukomeza kumera nka mbere ibyo biraza kwangiza witwa Vava kandi ibintu tubamo n'ubundi it's a business dukora man nta muntu ukubwira ngo nje kugufasha muri iyi muziki cyangwa se muri izi mbuga nkora nicyo nakundi Irene yiricara avuga ati nge se ndi Yesu it's a win-win situation urunguka nanjye nunguke it's the same no kuri Vava mbere muri bura buryo amarira ya manager wa Vava nubwo nabajije kuri super manager mukanye tujye kumva amajwi yabo bose buri wese afite version ye agenda atangaza amajwi yabo kumarira ya Raila kuri jewe ni igihombo gikomeye kuri Raila gutakaza Vava juru byaka kanya kuri jewe ni igihombo gikomeye kuri Vava kuba ari kuvuga mu nkuru mbi nk'izi ngizi muri aka kanya ariko rero Valentine amaze kubivuga neza aravuga ati rero ngiye ibyo byose biri kuvugwa simbizi sinzi nuko bimeze ngiye nigire kwisurira iwacu ndi kumwe na niwe Claude niba rinde kandi twavuganye tubwira ko bari kumwe igihe rero kwa kubwo nta conclusion hari kwa umenye ngo kwa ku manager baracyafitanye amasezerano kandi aravuga ati ngiye umwana arahari Valentine aravuga ati ngiye manager ni mundi ningaruka turacyari kumwe nta kibazo super manager nawe ati uriya mwana yagize ute asa nko yakirenshejwe reka mbyite gutyo ati niba kuko yarabuze ubuzima wingewe nzamuhindurira ubuzima ariko umutima w'umwana we uracyashimangira uvuga ko ukiri kwandi kwa manager we hose Raila ndamushinja ikosa rimwe muri iyi situation ni byiza ko atwereka ko yagize imvune ariko ntago byari byiza kugira ngo atwereke yuko Vava ari umunyagasuzuguro anagoranye ari umuntu udashobotse ntago yigeze avuga bire ntago yigeze atekereza ingaruka z'umubare w'abantu bazanga Vava kubera ibyo bintu runaka byabaye man abantu iyo duhaye ibintu tubyakira mu buryo bugiye butandukanye nimba waratweretse ko umuntu aje umukozi wo mu rugo uyu munsi akaba
ari boss wawe ukatwereka uburyo wavunitse bikomeye cyane ukazajya unamupfukamira uzi kugira ngo nyoko buja mu rugo agupfukamira ni umukozi yego manager ni umukozi ibaze kugira ngo ubwire rubanda yuko wowe uri nyirabuja w'umuntu mu kazi ko mu rugo uramupfukamira ati mbabariro he interview umuntu n'umuntu ukomeye rubanda umuntu baramufata gute rubanda uwo muntu baramufata gute kandi mufitanye amasezerano ese une masezerano ni bwoko ki harimo kudatanga interview ese ariko uriya mukobwa nawe kwigwereza ubona ko n'ubundi n'ukuntu yimereye n'ishya bashaka kuba atanabishaka cyangwa umva atari no muri mudu yabyo uvuga ati ngiye ndumva nabishaka ndamushinja iryo kosa urabona ko ni umurokore rega umukobwa ni umurokore wuzuye ni umukristo ni umurokore wuzuye rwose by'ama interview ntaga bimenyereye pe ejo bundi yari yitaye agiye iwabo yego urakumbuye ababyeyi nese kubeshya niba sinzi bavuze ko sinzi niba afite papa we ntago nabashe kumenya ariko bavuze ko afite mama we kandi mama we nyine ari umukecuru urumva ko abamukumbuye amaze amezi 3 niba atarane bimwe mu byifuzo yari afite nicyo Bruce Melody yashyize ku murongo yajeje kwishakira icyarahani ndetse n'ihene arabibonye arigendeye ariko dusubiye inyuma gatoya ntago ndi umuhamya wo guhamya neza ko ashobora kuba ari amafaranga ya Gatara yamuhaye amafaranga niba ari abantu tuba tuzi neza ko yagwe yagiye heza amafaranga ubu yagwe biriya 30 ko kubivugira kuri kamera akavuga ati ndabikoreje buriya kuko ari amafaranga yaba 30 ni dukeya ntago yatumwe nanjye nyafite nayamuha nubwo nayo mfite ubwo wajya kwigaragaza mu kiganiro ngo ndayakoreje koko aya ntago nabikora giye okay banamuhaye banamubwiye nicyo agomba kuyakoza stili kwa ko icyo yashaka nicyo bagomba kumukora no kumugurira abana b'ihene kandi ubwo abana b'ihene ubwo niba aragiye kubagurira yagiye kubagurira yebo yo kugurwa abana b'ihene umva ko ubwo ashaka kuba ajyanye hari imamba y'iki y'abana b'ihene niba ari icyo kibwana cyavuze ko atarakimuhereza kingurube umva ko stili nacyo kiracyari in process yo kugira ngo bazakimuhereze ibintu biracyari ubwo bintu biracyafite igubyo birimo hubu muhire nsa nkugana ku musozo wenda bakurikira amajwi y'abantu twagiye tuganira ibi bintu n'ubundi niko bigomba kumera nari mbyiteze impamvu ni yingiye abantu dukoresha imbuga nkoranyambaga ari mu rwa YouTube mu buryo butubyarira inyungu dusa nkaho tudafite ibyo gukora bihamye ibyumweru bibiri bishize titire yari imbogo n'imvubu niki ari umuntu umwe the same story ku interview agiye atandukanye ni opportunity tubyaza umusaruro gufata umuntu umwe akaba wacu cyangwa tukaremamo ikintu nka kugira ngo dukomeze tumucuruze wa muntu ntago nubwo nta bimenyetso mfite ariko ndakeka ko ibintu byakozwe n'aba YouTuber twebwe kugira ngo dukomeze tugire inkuru tuvugaho turashomye turakeneye ku makuru ibyo biratuma ejo bundi ntibwicare cyangwa umuntu ari bwicare atware Vava kugira ngo ajye mukoresha interview wenyine kuri channel ya YouTube nicyo kizakurikiraho ese ubona icyo kintu kizakurikiraho men abantu turashukana 2017 n'umunani numva niba ntibeshye nibwo uwitwa Dusemane Mangwira yatangiye gushukwa kari umuhanzi ukomeye yaradusetsaga interview yararebwaga byadanje ariko indirimbo yasora nta ndimbo rimwe agiraga views 1000 uzi impamvu nukwira abantu dushukana uyu munsi turi gushuka Vava kari umuhanzi ukomeye dore imbogo dore imvubu dore impara dore ingwe n'iki byose n'inzu yazayiririmba yose ariko nasora indirimbo ntabwo muzajya aho muyirebe kuko ntabwo dukeneye kumva indirimbo ye dukeneye gusetswa nawe n'umukomediye mwiza nje birambabaza n'umukuyigo rwose nje birambabaza nje man nyine man nari mfite byinshi byo kuvuga ariko maze kuvugana kuri telefone ntangira ikiganiro byose byese bishira kuko ukuntu twavuganye gusa byatumye mubabarira rwose wumva ko n'amakosa namubaragaho byatumye mubabarira byako kanya ntaga nabirimo reka dufate umwanya muhire twumve aya majwi ya Vava kadure ku ya Vava dukurikizeho ayuyu Laila manager ndetse na super manager muri rusange n'ubundi abandi turatina tubana umunsi ku wundi muhire wakoze kuntumira uyu munsi ntekereza neza yuko nejo ubundi turi kubona utima turaganira makuru atandukanye avuga mu gihugu cy'u Rwanda bashye muhire oya nibyo rwose bayo habwa umugisha twese
Romeo bimeze bite? ni sawa ndi mu kiganiro mumeze gute Valentine yarambwiye ko ngo mwajyanye Nyamasheke niko biri Oya ntabwo twajyanye Nyamasheke ahubwo ngiye nagiye kureba ngo ndebe uko bimeze. yego Nimenye n'icyo nimba ari ikibazo afitanye na manager we. Ariko ndatekereza ntacyo na manager twavuganye nta gihari. Valentine tujye kumugarura i Kigali. Valentine yaregiye Nyamasheke mu buryo navuganye na Super Manager na mukanya bwo mu kiganiro arambwira ati naye namujyanye kugira ngo agire inyungu runaka y'ikintu we yiyungura dore ko arimo gukoreshwa n'umuntu ariko kubara nta kintu bimwungura agiye bitandukanye. Reka ngo Valentine muvugane barabeshya. Aro. Valentine. Karame. Live mu kiganiro niko nabwiraga Emi warumbwiye ngo bava. We. Ndimo ndakubaza ngo uri Inyamasheke mu zihe gahunda ni umunyamakuru w'amasimi nitwa Janvier Romeo turi mu kiganiro live. Bari baje kunsura. Bari baje kugusura. Wowe wagiyemo mu zihe gahunda wagiye gusura mu rugo cyangwa wagiye kwibera Inyamasheke nyine bye n'ibya Kigali. Nagiye gushaka icyo nagura. Icyo wakora. Ufite gahunda yo kugaruka intara ryarise. Ntago bizi. Manager wese muracyari kumwe Layla. Niba ugikurikirana ibikorwa byawe by'umuziki. Indirimbo se ufite ngo muri studio wagombaga gusohoza uyu munsi ukaba utagiye zo amarezo yazo nayahe? Nyine ndaza nzisohora. Gahunda urimo se nizihe? Ikibwana wakibonye Bruce Melody ngo yakwemereye icyo uri kwitaho cyangwa bagiye gufata icyara? Ntacyo bampaye. Ntacyo baguhaye? Icyara hano ariko cyo urimo gutangira gukinyonga. Oya. Okay, reka mushimire. None tutarasoza hari ngamafaranga ngo miliyoni imwe irenga ugomba koherezwa no mu diaspora nkuko yavuze mu kiganiro kuri Gasaro TV. Ibyayo bimeze gute ibyo mafaranga yo kuri Gasaro ngo waba waragiye usize nkuko biri kuvugwa? Super Manager yambwiye. None se Super Manager yabikubwiye abikuye? Super Manager mu kiganiro Raila yakoze yavuze yuko hari umuntu ugomba kohereza miliyoni imwe irenga y'amafaranga y'u Rwanda kuwa kabiri w'uyu munsi. Ndetse ngo umuntu mwanavuganye kuri WhatsApp uwo muntu uba muri Canada. Super Manager arambwira ngo nta kuntu baba bagiye kohereza miliyoni ngo uhunga aho hantu ugende. Ukuri kwa byukuye. Nge ntabyo nzi ngewe ibyayo mafaranga ntabyo nzi n'abadesipora hari igihe babeshya umuntu nibayohereza. Byakubayeho? Simbizi ntabyo nzi. Nibyo amafaranga ngo ntago bizi. Urateganya kugaruka i Kigali kwa Layla cyangwa urakomezanya na management y'abandi nkuko bivuga yuko Super Manager ngari tari kugufata? Ni ibintu ngiye nkari natekerezaho jewe. Yego. Urumva umeze gute se muri wowe? Ibintu bikuvuga byinshi biri gusa nk'ibyakwangiza n'impano yawe. Urumva nta kibazo ufite kuri wowe? None se niba umuntu w'umugabo yifata akagenda gukora ikiganiro akajya kwirirwa mparabika ntamuzi atanzi jewe nge nta kintu nakwirirwa mvuga kuri ibyo ngibyo jewe. Yego. Iriya publicité ngo Action Driving and Language School ngo niyo yabaye intandaro yo kuguteranya na Layla niko kuri? Mbanje ntabwo meze neza kuko ndakora ikiganiro n'ibindi kuri telefone nge ntabwo meze neza jewe. Ntabwo meze neza. Saba ugira umunsi mwiza reka mbe nkuretse mushiki wanjye. Meze ute? Ese ibintu ndi kubona bya bintu nibyo koko? Nayo umunyamakuru ko? Oya, erega hari ibintu biba bita gutwika, umuntu aba agomba kubanza kubaza umuntu neza. Oya, biriya ntabwo ari gutwika. Ku nkuru yanjye wabonye ntabwo ari gutwika. Oya, nabonye ku Gasaro yo nta kibazo. Ubwo byari nibyo kuri Max TV. Koko se ejo uko yari yagiye? Umwana agiye kureba, agiye muri gahunda ze. Yari yabimbwiye. Rero abashaka kumufatiraho amafoto no kuzifotorezaho nibo bashaka kuzana ibibazo mu bantu. Ariko ubwo nyine muracyari kumwe nyine n'ubundi still. None se twareka kuba turi kumwe kandi dufitanye amasezerano. Ahubwo ukana naye numiye ko ndayibonye tumi nabize ramwana abantu barimo kumukina mutwe none bande mwo kabyaramo. Neba abatamutse baba bashaka cyane ya bamara kubona ibintu bizamutse bagashaka kuhurira. Cyane ibibazo kabisa byo ntago byabura pe.
sawa nyine ubwo nashaka kumva nyine ukuntu bimeze. Komeze ndagusuhuje. Uraho Romeo, bimeze bita amasimbi? Ndashima Imana turasunika gake gake. Hari utubazo duke nshaka kukubazaho twihuse mu kiganiro, nari ndi live mu kiganiro. Nabonye interview ya manager wa Dorimbogo avuga yuko biriya bintu byose wagaragaje wavuze byo kuri Dorimbogo ari ibinyoma, ndetse anakunenga bikomeye cyane kuba wowe warafashe inkunga wari umugeneye amafaranga ukajya kuyuma ku karubanda, avuga ko na Bibiliya itabyemera. Urabivuga iki Superman? Ndibaza ko jewe Dorimbogo njya kubaha ayo mafaranga, ikibazo cyari cyabaye nta nubwo nanze kuyamuha kuri telefone, nabisobanuye ko nasanze telefone itamwanditseho. Yego. Matete yuriya mwana unamwumvishije ubona ko mu by'ukuri ushobora no kumwohereza amafaranga abarirara cyangwa se abantu b'abanyamujyi bakamucangacanganya bakamucaberanya bakaba baramwibye. Yego. Nahamagaye muri studio Gikondo yari yagiye kuri codinga. Bambwira ko adafite uko ari abaho, uko arya n'uko aryama. Hanyuma abo ngabo twibukiranye n'amatariki n'iminsi byari nko kuwa kangahe? Ewana neza umwana babamagaye iby'amatariki nawe urayazi, ntabwo uzi n'umunyamakuru. Yego. Hanyuma icyo nagira ngo nkubwire, Igikondo uko namubeshejeho nawe yaraye, uko namubeshejeho nuko yaraye nuko yaramutegetse ngo mubimenye, cyangwa nuko umwana yagiye mu maboko mazima kandi yashyitse namushyikije iwabo neza n'ubu yatashye ari Nyamasheke. Ari Nyamasheke. Hanyuma ngo uvuga ibyo uzamubaze utari ko se yabonanye ate na super manager ko ari manager we, niba ari manager kuki yakuvanye akajya kubonana n'undi manager? Yego. Urakoze cyane. Wowe uzamubaze icyo kibazo utoro uvuga ngo ari manager we, ndetse ari manager we hanyuma ajya kuri gushaka undi muntu umubeshaho kandi ari manager we wari umushinzwe. Yego. Hanyuma se ko ari manager we yagiye atagusezeye gute kandi wumvishe ko yavuze ngo yaramubwiye ngo yari yamubwiye ngo ari Imana ategereze ngo iva muri Canada ngo ibihumbi ngo 1,300 ngo y'idolari. Abantu baregeye bareka guhimba ngo na telefone. Hanyuma umwana yasize ibyo bintu ngajya mu cyaro. Ibyo byaba ari ikibazo nanone, ntago umuntu wabikora, umuntu ufite ubwenge utekereza. Mwebwe mujye mumbariza mwenda ni mwebwe bumva cyane abanyamakuru kuko mwebwe muri amajwi yacu. Rero nicyo nagira ngo nkubwire, je na matora Dodoma namwemereye ngomba kuyimuha. Yego. Ndetse n'icyo kunywa cya Esperanza azajya kinywa ubu ngubu. Amwe amazi meza ya Esperanza. Amwe amazi meza ya Esperanza, aryame no kuri matora nziza, umuntu aryama akagubwa neza Dodoma. Yego. None ko uriya muntu yaje mu itangazamakuru muri za social media ariho twamumenyeye, ari inkuru ze ziba ziri inkunga umuntu amugeneye kuyitangira imbere ya kamera, nawe uremeranye nawe ko byaba ari bibi nubwo yavugiye kuri wowe? Ubundi Bibiliya iravuga ngo ukuboko kw'iburyo n'ugutanga kw'ibumoso niko wabimenye. Yego. Ntabwo natangiye imbere ya kamera ari ukuvuga ngo nicyo nari ngamije kwiyerekana. Yego. Ahubwo nagize ngo nereka abantu uburyo uriya mwana yarabayeho. Yego. Hari abamurira ibyo yarakwiriye kubona we. Nanabereka ku mugaragaro ko atakiri mu mujyi igihugu umusubije mu cyaro kubera ko nshaka kugira ngo ajye kugera kwigira umwuga. Ndashimira Bruce Melody. We yamwemereye ikibwana cy'ingurube. Yego. Bruce Melody ngo yorora ingurube 200 n'abantu bari babizi. Muri izo ngurube 200 agiye gukuramo imwe, ubwo arasigarana 1,900, arasigarana 1,999. Superman iyo mibare ibaho? Ingurube 200 gukuramo ikibwana kimwe hasigara 1,999. No, 199. Badman. None harabatangiye kubihuza, wenda kuba wafashe umwanya ukemerera inkunga uriya mukobwa, harabatangiye kubihuza no kuba mu bihe byashize utaruhagararanye neza n'amacano akomeye, harimo nka basabe na bacita bitewe n'impamvu yabaye mu minsi yashize, n'ubundi bakavuga yuko ushaka kuzamukira none kuri uyu mwana n'ubundi uri gutraininga muri aka kanya. Urabihuza gute? Ndibaza ko nyuma yuko ntandukanye na Sabe na Chita. Yego. Cyangwa se n'abandi bakorana nabo. Bakuriye inama muri uno mucyo gihe nifite contract. Yego. Nyuma yaho Moap Group Limited bakora amavuta yo kwisiga mu Rwanda meza baransinyishije. Yego. Nyuma yaho Dodoma yaransinyishije ikigora amatora baryamira bose. Yego. Hanyuma Tom Transfers yarushijeho kongera gukorana nanjye babandi bagira amamodoka meza ugura ku gaciro gato. Yego.
hanyuma se ubwo narazimye cyangwa nariyongereye niba nari mfite twahagararanye mfite kontra 5 yego none ubu mfite kontra 10 urabazi bariya ba Best Fly Agency bariya bagurisha amatike y'indege ku isi hose no mu Rwanda baranshimishije none se iyo uvuga ngo abantu barabangwa ndashaka kumuzamukiraho genda zamukira ku muntu ko kukizamuka cyangwa ugishaka kugira ngo agaragara ahubwo genda mufasha kugira ngo nawe arebe ko tara afite nkuko nanjye tarangira nawe ngukiyemo nawe yakungukira muye kuko buriya ni byiza kubona umuntu ushaka kuzamuka nawe ukamushyigikira n'umugisha w'Uwiteka Imana rawuguha none kumworesha Nyamasheke kandi tara igomba kugaragarira inaha none se ko yambwiye ngo mama yamubwiye ngo arashaka kugira ngo abanze yiga icyarahani kandi nabyo numva nibyo arambwiye atereka ngende manza niga icyarahani menye umwuga wo kudoda hanyuma nzagaruke nibishoboka gusoramo amafaranga dukora agaproje cyangwa kandi n'abanyamasheke barimo kunyumva nonaha yego bamusensibilize agira kugagira yego nibyo uko nk'ubu ngubu ugewe nonaha nubwo YouTube uzahagarara yego najya kugurisha abakinnyi b'umupira w'amaguru ubwo ni umwuga ndawufite yego kuko mfite na 7 nubatsemo hanyuma rero abo ngabo bambwiraga bayisimbi bacita abandi n'abagenzi babo bose abo yego nakubwiye ngo jewe mu buzima bwanjye genda nk'amazi yego nutanyoga uzankaraba nutankaraba uzakunywa uzantekesha nutantekesha uzanywa niwanga gukora byose ukavuga ngo genda shaka ko nta mazi mura nayo uzapfa yego ubuvuze rero ngo byanga bikunda ndashaka kugira ngo social media zo mu Rwanda cyangwa byanga bikunda ukunde kundeba wange kundeba uzambona kuri social media yego unyanga nkunde kuri uzajya kuri media kuri social media kuri YouTube uzambona yego byanga bikunda uzahura na Supermanager uzascroll uzaba ukifungura YouTube biganiro bibiri Supermanager ubona tambutse mu maso yawe uwo niwe Supermanager ndi nk'amazi jewe yego icyo najya nkubwira Romeo yego nagira ngo abantu bamenye neza ko abantu uriya mwana bari baramwishe mu buhe buryo none se umwana afite tara umwana arigaragaza umwana arayitinga abazungu barasubiramo ibintu bye umwana we ntacyo afite habe ni sarko mwagiye mureka baravuga ngo bamuhaye amafaranga n'ayibihuha bakerekana za mobile money batunga kumbe zira mobile money ni bya bindi biyandikisha ngo wohererwa amafaranga kandi ubwo ari ukubeshya bareke Supermanager bakosore bareke Supermanager ni inspiration of this the game changer Badman president of the street ambassador of the ghetto voice of the money the best of East Africa the front line commander ATM machine the original copy the brother from another mother the King Kong Supermanager the King Kong just the King Kong inspiration of the youth from zero to hero from nowhere to everywhere from nothing to something from sweat to the sky from grass to grace from pity to power from victim to the champion mtoto wa Mungu konyene boy talk of the city most wanted the Google man over the house right Google man wagwan ibibazo biri byanyuma dusoza bivuze ko ugiye kumanaginga Vava ibyo ni amabanga abantu bazabona byinshi narakubwiye ngo jewe ntago ubuse wavuga uzarasa umwanzi ntabwo bishoboka abantu babona umwanzi agwa gusa operation nakoze abagiye gukora operation basanze jewe nakoze iyo bita nani stop operation bayita nguki non stop operation yitwa nani stop operation yisubire muri yitwa nguki non stop operation da failing and failure operation operation idahagarara baribese baravuga ngo amasimbi wagiye ubabwira amasimbi waba gute Supermanager ni mwahangana nawe aka amasimbi wababwiye kweli ndababwira Romeo yenda kumva baba wabwiye abantu Romeo umva ngubwire ntego muvyeyi witegure mu minsi mike hari press conference hari kontra igiye gusinya amateka yindi aho ndahabaye rwose uwo niwe Supermanager ninde the King Kong Supermanager the Supermanager commander ATM machine umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame ati ntiharwana umutima nako ati ntiharwana imbaraga harwana umutima yego iryo jambo ryumva umukuru w'igihugu cyacu ati ntiharwana imbaraga ahubwo harwana umutima ukomeye dusoza Supermanager dusoza ikibazo cya nyuma wenda nkurekure nawe ujye mu yindi mirimo nkomeze ikiganiro amarira uriya mubyeyi Raila yariraga hari abayafashe nkaho ariko babazwe n'igihombo agiye guterwa na Vava mu gihe avugaga ko ari kubabara nk'umubyeyi wafashije umwana akaba ari kumusuzugura muri aka kageni wowe yafata banza wumve oya yamufashije iki kandi umwana ntacyo yari ari hose yamweretse itangazamakuru none se wowe umuntu akweretse itangazamakuru warangiza ukabura n'uko uramuka bimaze iki
icyo ni ikibazo niko ako koko uzi ko namwe ntakigenda ngo yamwereze ako abanyamakuru bagiye ako abanyamakuru bagiye mubwiza abantu kuri ubu so kugenda ukaba umusitari warangiza ukaburara ukabwirirwa abantu bakirwa gushungera bahunguramo urimo urarura abantu imbavu kandi wowe udafite ukuri bo bakaguseka bimereye neza yego ariko supermanager nafashe ya mbere ndavuga ni sinshobora kwemera ko umwana ataraye nijye wamushishikaje ndashimira Bruce Melody yamuhaye amafaranga yo kwiga icyara hana mwana ikibwana kimbwa nakubwana cyene ntabwo ari cyene ikibwana kintuza nako cy'inguru urumva mbabarira niba aho ngaho uri kuri mikoro komera Bruce Melody amashyi kuko kira kibwana cy'ingurube Bruce Melody yambwiye ati niyo cyapfa nzamuha ikindi amashyi ya Melody nabyumvise ijambo nasorezaho yego yewe ndi shoka busoba ndiki uri shoka busoba yo ntago mbizi ni rasoro y'imodoka wicaraho cyangwa se ushyira hasi warangiza wamara wajya kubona ukabona yongera zamutse irizamuyisubiyeho wari wayivanye yewe n'igihe shoka busoba ndiki shoka busoba abanyamakuru bajye baganira bicare abanyarwanda bicare abandeba bandebe abanyumva banyumve nibarangiza bavuge bati supermanager ni shoka busoba ndiki shoka busoba supermanager urakoze cyane umunsi mwiza nawe ugira umunsi mwiza super sawa